umutekano ngire ngo ikaze kuri Kigali Yon News nkwifurize kubuka neza muri gahunda urimo zigiye zitandukanye ukurikiye amakuru ndetse n'ibiganiro Kigali Yon News igenda ikugeza kuri uyu mwanya rero tukuzaniye n'inkuru idasanzwe n'inkuru imeze nk'abaramahana umwarimu yafashwe asambana n'umukobwa yigisha maze bakaba bafashwe basambanira mu buryo bw'ababyeyi b'uwo mukobwa n'inkuru rero yiriwe icicikana ku mbuga nkoranyambaga abantu bagenda ababigarukaho bamwe bibaza by'inkuru bibaza niba koko byabaye cyangwa niba ari ibihuha gusa amubyukuri ni ibintu byabaye ni inkuru rero tugiye kugarukaho akaba ari inkuru dukesha ikinyamakuru The Standard cyo muri Kenya akaba ari inkuru ngiye kukubwira byinshi wamenya ko byabaye ndetse ukanagenda umenya ko byagenze niba ari ubwambere rero kora subscribe kuri Kigali News amakuru agiye atandukanye ajyagenda hakugeraho rero bibyabera hitwa Kandere mu ntara ya Kisumu muri Kenya ahafatiwe umwarimu wari waryamanye n'umukobwa yigisha bombi bari mu buriri bw'ababyeyi b'uwo mukobwa nyina w'uriya mukobwa rero yagaragaye mu burakari n'umujinya byinshi yabaye nk'umusazi agenda avuga ko umwarimu n'umukobwa we bamukururiye umuvumo mu buriri bw'ubagerageza gukoreramo ayo mabara umukobwa rero yavuye ku ishuri agiye gukina kino yahuzaga amashuri mu majyepfo ya Kenya hitwa Nyanza ku ishuri rya Maseno aho hari hateganyijwe ko habera iyi mikino yahuzaga abanyeshuri uyu mwarimu rero utari woherejwe n'ishuri ngo aherekeze abanyeshuri no gukurikirana imikino yabo yagaragaye ahabereye umukino abandi bakeka ko ari ugukunda kureba imikino no kwita ku banyeshuri byatumye agenda naho yari afite izindi gahunda imikino rero irangiye abanyeshuri bahawe urushya rwo kujya gutembera no kuramutsa ababyeyi bakazagaruka ku ishuri nyuma ya weekend wa mwarimu rero yazanye n'umunyeshuri bivuga ko yaje kugera iwabo atinze cyane mu ijoro bukeye bwaho rero ababyeyi be bazindutse bajya mu mirimo ababyeyi b'uyu mukobwa bajya mu mirimo isanzwe basiga umunyeshuri mu rugo ababwira ko ari kuruhuka abaturanyi rero bavuga ko mu masaha make baje kubona muri urwo rugo hayinjiye umugabo ndetse bigaragara ko akuze umukobwa rero akamwakira ndetse abaturanyi bumvaga ko yari yanamuteguriye amafunguro ameze neza umwe rero mu baturanyi yahamagaye nyina w'uyu mukobwa kuri telefoni amubaza niba hari umushyitsi w'umugabo azi wagombaga kubagenderera umugore abyumvishe yihutira kugaruka mu rugo aho yasanze umwana n'umwarimu baryamanye mu buriri bwe akomeza kumirwa agwa mu kantu yibaza uko byagenze akomeza ahamya ko nta kabuza uyu mwana ndetse n'uyu mwarimu bamuteye umwaka ubwo bageragezaga kujya gukorera ayo marurirwa mu buriri bwiwe yari byakurikiyeho bajyanwe kuri polisi ya Kenya hagati aho uwo mwarimu yabaye ahagaritswe ku kazi ko kurera mu gihe hategerejwe ko urubanza rwe rugezwa mu rukiko agakurikiranwaho akaba akomeje kugenda habazwa ku byo yakoze ni inkuru rero dukesha ikinyamakuru The Standard Media cyo muri Kenya akaba ari inkuru dukesha icyo kinyamakuru ngayo nguko rero iyi ni Kigali Yon News igende kugeza amakuru agiye atandukanye yibanda ku bintu bigiye bitandukanye yaba amakuru ya politiki amakuru y'imyidagaduro ndetse n'andi makuru abashyushya bari kugenda avugwa mu Rwanda ndetse no ku isi hose icyo usabwa rero nta kindi nuko wareba munsi ya video ukiyongera mu muryango mugari wabakurikirana bakanumva amakuru ya Kigali Yon News kandi no kukazogera ukajya ubona ubutumwa abukumenyesha igihe dushyizeho inkuru yacu nshyashya mukomeze kugira ibihe byiza turabakunda cyane.